umutumirwa w'umunsi kuri uyu munsi tugiye kuganira na Butera Knowless. Butera Knowless yatangiye umuziki mu mwaka wa 2010, avuga ko ibyo amaze kugeraho byose kuri ubu ngubu muri uyu mwuga abikesha gukora cyane no kubikunda cyane, kuko yagiye ahura n'ibimuca intege byinshi muri kariyeri ye, ariko kandi aza kubigeraho cyane ko ari umukobwa cyangwa se umudamu wakuriye mu bukene. Hari ukuntu rimwe na rimwe usanga iyo ukuze ufite ibigukundisha icyo ukunda byoroha, we niba ari izo televiziyo zari kumukundisha umuziki ntazo yari afite bitewe n'ubuzima bari babayemo, ariko uyu munsi yabigezeho. Reka tubirebe muri iki kiganiro. Mu myaka 11 umaze by'umwihariko mu muziki, impamvu navuze televiziyo, ni iyihe ndirimbo cyangwa ni izindi ndirimbo televiziyo twagiraga kuri wowe? Zose ntabwo zisanzwe kuko buri ndirimbo yabaga ifite umwihariko wayo, ifite ikivuze. Hari urwego rumwe yamfashije kugeraho nubwo yankuyeho, biragoye rero kuba navuga ngo ni iyihe, ariko nyibaza yuko wenda nahera. Mu myaka 11 umaze by'umwihariko mu muziki, ni iyihe ndirimbo cyangwa ni izindi ndirimbo wumva zidasanzwe kuri wowe? Zose ntabwo zisanzwe kuko buri ndirimbo yabaga ifite umwihariko wayo, ifite ikivuze. Hari urwego rumwe yamfashije kugeraho nubwo yankuyeho, biragoye rero kuba navuga ngo ni iyihe, ariko nyibaza yuko wenda nahera kuri natangiriyeho, cyangwa se yatumye amenyekana cyane abantu bagahita bumva uwo muntu, nibaza kwenda aba ari komeza. Icyo gihe tubwire uko urakomeza byari bimeze bite? Murakomeza nari hari haciye igihe kinini nkoze iyindi, ariko niyo natangiriyeho. Ndi kumwe n'undi musore waririmbaga witwa Junior, hanyuma rero iramenyekana iyo ngiyo, ariko ntabwo byari cyane, ariko abantu barayimenya. Nyuma rero nkurakomeza yari ni nka ryo tangiriro ryanjye, nabonaga ari ibintu nyine birenze kugenda muri studio naro njyenyine nkakora bikarangira nkajyana indirimbo kuri radiyo nkanjye, byari ibintu birenze. Birenze mu buhe buryo? Nabonaga mu buryo bwiza cyangwa mu buryo bugoranye? Mu buryo bwiza ariko bunagoranye, kuko ntabwo nari mfite timu nini y'abantu bashyigikiye. None ikindi nari ntangiye mu nakundaga kuririmba, njya ndirimba no mu makorari na he, ariko ntabwo nigeze numva yuko naba umuhanzi nk'umwuga. Rero byari birenze mu buryo navugaga okay, noneho birabaye ngiye kuba umuhanzi iki? Ubundi nkumva afite isoni kuko iyo dutangira wenda bitewe n'uko usanzwe uteye, n'iki ufite kwitinya, ubwoba, isoni, byose byari bivanze. Ntabwo neza nimba nari excited cyangwa se nari mfite ubwoba. Ikintu gituma nibaza, ugize gutyo ugiye mu muziki, ntabwo wigeze ugira inzozi zo kuvuga ngo uzajya muri studio wande wumve nyine ni ibintu ushimadukiye? Nijoro waryamye uvuga mu gitondo ngo muri studio, ni iki cyabaye imbarutso? Urumva nari mfite inzozi zo gukora, ubundi nari menyereye yuko kuririmba ni muri korale, ukagenda mukajya muri studio, kandi nabwo muri korale yose ntabwo ari mwese mujyamo, hajyamo bakeya nyine bari buze gukora neza, abandi namwe mukagenderaho. Ntabwo numvaga yuko zari inzozi zanjye kugenda muri studio njyenyine akora indirimbo njyenyine, nkumva ukuntu byaba bimeze, atari korale, atari groupe y'abantu runaka, nkumva afite amatsiko cyane cyangwa afite dream yo kubona nyine mpagaze kuri mikoro ndi kuririmba indirimbo yanjye. Imbarutso yo kugira ngo ujye muri studio, kuvuga ngo ujye muri studio kandi bitarigeze ari ibintu utekereza, byaje gute? Byari inyota, numvaga nyine nshaka gukora iyo ndirimbo. Ni nde wakubwiye ngo tugende agufata ukuboko? Icyo gihe njya muri studio bwa mbere, Junior yari yarankoreye indirimbo, ariko numva yuko nyine ari ibisanzwe kuko nari mfite inshuti zijya aho ngaho yakoreraga n'iki, hanyuma aza kumpa beat ndakora. Ubwa kabiri rero Lick yumvishe iyo ndirimbo nakoze bwa mbere, aravuga ariko uyu mukobwa nyamara namukorera n'iki, ambwira uzaze gukorera indirimbo. Hanyuma kuko yayindi ya mbere ntabwo nari nayifashe hose, hari nyikoze nari ndirimba muri korali, abantu bamwe baranseka, abandi bavuga ngo kambe muri bahita kabebe, ntabwo ari kabebe, ukuntu agira isoni n'ibiki, ntabwo ari we n'iki, nari navuga ewa ntabwo ari we kabebe. Ugiye kuraho nkavuga ariko ubu mukobwa wari wose avuga turasa, nkeneye kumubona. Abamwe baranamunyeka nkavuga ngo se mbona mfite imisatsi, kuko icyo gihe bambonye naririmbye muri lodge ya Medi, twari turi muri vacances, niga nko muri cinquième ngira ngo secondaire. Nta muntu wakekaga ko naba mfite ama menshi muri vacances, kuko nabaga mfite umusatsi uwo ni mwinshi gake cyane, nkavuga ari ama menshi nabona yakuye, ziriya misa ntabwo ari iyi.
ndabyihunze ariko bwa kabiri Lick amaze kumbwira yuko ashaka kunkorera indirimbo ha nisimvuga zanzuzi noneho birashoboka Lick Lick ari umuntu uzwi cyane muri iki gihugu mu muziki umva ni ibintu bidasanzwe ntago nje nubaga ari bibye kuko nta mateka maremare nari mufiteho gusa wenda uko iminsi igera nibwo nabonye ko yari umuntu urenze yari umu producer mwiza kandi nyine ukunzwe ariko ubundi icyo gihe ntago nabonaga ari ibyatsi nubaga nyine ari umu producer ushaka kunkorera indirimbo ariko atari ibintu birenze so navuga ko ari wamfashije kugira ngo komeze bikomeza ugiye mu muziki ubona birakunze indirimbo ziranakundwa bwa mbere ku nshuro ya mbere ko ndazibuka njyewe ibyo byose wagiye mu muziki njye ndi mu itangazamakuru aha ugize gutya rero izo ndirimbo zirakundwa zakiriwe neza cyane wifashe gutubona mu radio bazakemura ibyo udasanzwe abantu bazakemura ibyo udasanzwe ndibuka icyo gihe ndumva komeza nari ntangiye sixième nafite abana b'inshuti zanjye tujye twigana urumva mwitegura ikizami cya leta twasabaga indirimbo kurira barambwiraga ati iyi ndirimbo igomba kumenyekana yazikunze ukayisabira njye ntabwo nayisabaga kuko nta telefone ngiye ariko muri groupe twiganaga nayo abenshi batahaga hanze baraba extern bari bafite amatelefoni basabye komeza bari mu bantu bayimenyekanije bikaryo twicaye ahantu nyine twagiye kakundi mwitegura ikizami yeah. Mwagiye nk'ahantu mutugu ni kwigana ibiki tukirwa dusaba indirimbo nene ariko bigeraho ubona nyine biba fani yeah. Biraryoshye wakumva kuri radio bakundaga kwishyira kuri radio imwe gusa umuntu witwa Kamishi yakoraga byaraturyoheraga bagahaguruka bakabyina tukagira kuvuga indirimbo yamenyekanye so ibyo bintu bidasanzwe ugize gutya rero umuziki winjiyemo ubaye mu buzima bwinshi cyane niki cyagushimishije kurenza ibindi byose umaze kwinjira mu muziki utekereje n'ubuzima ariko wabaye mu kera icyo cyanshimishije cyane ni uko mu muziki ariho hantu naruhukiye iyo najyaga kuri stage mana we nicyo kintu cya mbere n'ubu ngubu iyo ngiye kuri stage niho hantu nishima cyane nkumva ndaho ngomba kuba ndi kuko ntabwo ushobora kumva kwari ikintu ukunda noneho bikarenga kuba ugikunda ukabona n'abandi bantu muje kugikunda bari gukunda ibyo bintu wakundaga ni ibintu shani waburara niyo wagira gute ibyo byishimo wabigize wabuhaze niki turetse mu muziki niki cyagushimishije mu buzima busanzwe uvuga uti iki kintu mana yanjye urakoze ko kiza mu buzima bwanjye utagiye wibagirwa ni abantu umuziki wampaye abantu wampaye umuryango munini ntakekaga ko nagira wampaye inshuti ntakekaga yuko wenda zabaho wampaye no na access ku bantu benshi ari byo bivamo kwakuruhura umutima we kugira gute ntabwo nigeraga nta na rimwe nigeze nanabirota cyangwa ngo mbone anyways nakubwiye ko na televiziyo twagiraga nta na hamwe nigeze mbona umuntu akora igitaramo ngo umenye ngo wenda nzitwara gutya igitaramo kiba kirimo abantu bangana gutya so bivuze ngo nta na rimwe nigeze ntekereza ko nabona abantu barenze icumi ndi imbere y'abantu gutyo wenda ntangiye kuririmba mu rusengero nikimvaga abantu bangana gutya nagiraga isoko kandi mu rusengero se barenga magana atatu magana angahe wenda ku ishuri magana ane ntabwo nigeze ntekereza ko nahagarara imbere y'ibihumbi icumi ibihumbi bingahe turi kuvuga ururimi rumwe dogiteri ndi kuri bose bose ari wowe uyibayeho mpande z'ejo nta nzozi nigeze ngira zimeze gutyo burya umuntu arota ibintu yanatekereje ku nshuro ya mbere ujya kuri stage iriho abantu benshi cyane yaka ko ari nko muri guma guma ifeke byari bimeze bite rero ugiye kuri stage uri imbere y'abantu ibihumbi n'ibihumbagiza waba utera Knowless utarigeze atekereza ibyo bintu atarigeze areba kuri televiziyo ngo n'ibitaramo ubona ntugiye imbere y'abantu benshi cyane muri mu maguma nari ntangiye kumenyera kubera ko nari narakoze amakonseri atandukanye ahubwo wenda nk'amakonseri ya mbere nakoze nk'icyo gihe nagendaga nihakana buriya muntu si njyewe yari muri Lodge nyine yavuze hanyuma yari muri Petit Stade uva ni ubwa mbere nari ngeze kuri stade bwa mbere na mbere ubwa mbere ujyaho ugiye gukora igitaramo ngiye gukora igitaramo hari huje kiriya gihe abantu babaga bari muri mood icyo gihe indirimbo bayiririmbye batanayizi kubera urukundo rwari rwinshi cyane rw'umuziki abantu batitaye kumenya ngo iri kuvuga ibiki wasangaga babazamuye amaboko bari kuririmba sinzi izo baririmbaga ariko nabonaga turi kujyana
ndavuga none se bikwirimba muri stade icyambere cyo rwanda ndavuga nkeneye tuwa nkazenguruka nkareba stade ukuntu bimeze ntabwo nigeze njya muri stade ukabanza ukanayireba nareba naho hantu nabona byarandenze ndavuga okay mana tabara ubwo bwawe ni ntabwo bibaho ni nayo mpamvu bambaza nkavuga ni kare kare kandi bose bambwiye ni umukobwa dushobora nayo nufata ubuse ndabasobanurira icyo inshuti zanjye ku ishuri ndavuga ko njyewe narindi imbere bariya bantu nabahubwe gusobanura se kugira ngo babyumve bari buhite bashaka details tubwire byawe nta busobanuro nari mfite so hari icyo gihe hanyuma nuri muri guma guma hano naravuze okay ntakidashoboka umuguma byumva ko wari umaze kumenyera ari ahantu bafite abantu benshi cyane umaze kumenyera umuziki niki cyakubaje mu buzima ujya wicara rimwe na mukumba kirenze ubwenge bwawe ku bijyanye n'iyi kariya n'ubuzima busanzwe burya iyo ugize sakisesi byanze bikunze ukenera yuko uba wumva ushaka guhishema nyine umubyeyi wawe umuryango wawe nicyo kintu cyambabaje kuba nibura hari icyo navuyemo kigaragara bakaba bataragize ayo mahirwe nigera n'umwana wabo wenyine bakaba bataragize amahirwe nibura kubona umwana umwe wabo ko nibaza ko wenda hari icyo yagezeho birambabaza niki gituma ugira imbaraga mu buzima buri gihe rero njyewe mba numva ngira indoto zirenze ubwenge bwanjye nkumva numva hari igihe tuzaba turi nko gukompitinga na Bezos ni ibyo bitekerezo byanjye kuko akunda umwana akura avuga ngo njyewe ngo nzaba rubangura reka tuvuge icyera umwana akubwira ngo njyewe nzaba rubangura cyangwa se akakubwira wenda njyewe nzaba akavuga nk'izina ry'umukuru w'igihugu nzaba Kagame nanjye ni urwo rwe mba numva umuzaba Beyonce oya niho twese twifuza kujya tugize amahirwe umuziki w'u Rwanda umuziki w'Afurika usibye ko biri kuba wenda nubwo atari iwacu ariko muri Nigeria bageze kuri urwo rwego bari muri za Grammys nanjye niyo ndoto kuba nagera kure hashoboka ako kantu kabisa cheers kuri kubyumva ariko uri kureba Norris ari muri Grammys ya gusa icyo numva niho nakagombye kuba ndi kwerekeza ariko noneho mu bindi by'iterambere iby'iterambere byo ari bigiye tuba turi kuvuga kubera ngira ngo ibitekerezo mara bijyanye kubera umuntu tukavuga nko ku kintu cy'amafaranga mu nshuti zanjye cyangwa se nabo dukorana babizi yuko bigoye kumbwira amafaranga nkavuga ko ari menshi kenshi bakavuga se kubera ibyo ndayashaka byanze bikunze kabone neza ko muri kuvuga amafaranga make nkahita numva ni make nkurikije n'umubare w'amenshi njyewe uko mbyumva mba numva rero mwese si umuntu se nanjye wenda muri abo bariya bantu batanu ba mbere ya Butera Knowless arakuze cyane ntabwo biba byoroshye iyo umuntu asubije amaso inyuma akareba uburyo watangiye nta cyizere wifitiye rimwe na rimwe utewe wumva hari ukuntu ufite n'agasoni k'abantu bakuzi ibintu binjiyemo ariko uyu munsi nyine yashize kwimwe yarabikoze kandi abikora neza imyaka icumi utarigeze uzima ni ikintu gikomeye Jared gikomeye cyane pe guhera ku ndirimbo nk'iriya akomeza uyu munsi akaba afite izindi ndirimbo zageze kungwa n'abantu benshi cyane kandi noneho ikintu gitangaje Knowless nk'uko yikubwiye ntabwo yavukiye muri bwa buzima bw'abana b'abakire cyangwa bo mu bipangu nk'uko dukunda kubivuga andi ufite buri kimwe cyose ati nakuze ntabona televiziyo nayibonye ndi umwana mukuru cyane ku buryo ntabwo nigeze numva afite indoto zo kuzaba umunyamuziki ahubwo numvaga ngomba kuba umusirikare byari tubwende mu kindi kiganiro ariko ngaho atubwiye ku byerekeranye na televiziyo ati umuziki muvuga nkora uyu munsi ntabwo nigeze mbona televiziyo mvuge ngo nzakora igitaramo kimeze gutya cyangwa nshaka gukora nk'ibya runaka kuko wari kubireba uyu munsi nubwo atigeze atunga televiziyo n'umwana muto cyane ngo iwabo ayihabone ahora muri televiziyo icyo kintu gitangaje ariko birenze birarenze uzi kuba ntabwo wakuze ubona televiziyo ngo urebe ibyo ngibyo wifuza kureba cyangwa agakwiye kureba ariko uyu munsi niwo uhoraho barakureba nta hantu imana itakura ariko nta n'aho gukora cyane bitakura hari abantu twita ngo abantu bikoze urumva ukuntu uteye bayita ariko ni abantu bikoze burya hari abakire tujya tubona ku isi abantu bageze ku bintu bikomeye cyane ku isi
rimwe na rimwe bakora ku mitungo y'ababyeyi babo bakora ku mahirwe runaka bagiye babona ariko hari abandi twita ngo bakoze ibishoboka byose kugira ngo bihindure bigire abandi bakaba ari mu nzira z'ubukene ku munsi bakaba ari mu nzira z'ubukungu bukomeye cyane tujye tubona nka ba Jay-Z nabona bavuye mu bukene bukomeye cyane uyu munsi niwe muherwe ukomeye cyane muri muzika ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kabari nubwo yaciye muri ubwo bukene ku munsi ikitwa ubukene ntabwo akimenye uko gisa banoresi baciye mu bibazo bikomeye cyane by'ubukene bakiri abana bato yibuka wenda ukuntu yabagaho mu buzima butoroshye yagiye tuganiriza wenda mu biganiro byacu byagiye bihita ariko uyu munsi ni umwe mu ba ntubazwi bafite izina bafite n'amafaranga bivuze ngo nawe birashoboka nta gucika intege birashoboka byose biri mu mbaraga zacu twebwe abantu icyo ushaka nyine birashoboka ko ushobora kugikorera uyu munsi urabireba ukabona ntabwo uzi inzira bizacamo kugira ngo ugere kuri ibyo wifuza ariko iyo bijyanye no kudacika intege iyo ukoze cyane nyine ugera kuri ugatangarirwa n'abantu ufite ingero nyinshi zo kureberaho nta kidashoboka hari indirimbo nyinshi cyane za Knowless zakunzwe n'abatari bake mbwira nk'indirimbo ibyo urakunze ndirimbo ye nakunze yaririmbaga nyine ku mugore wari ufite umusirikare we wagiye muri mission nziza pe siyo yakoranye na Tom Cruise harya Tom Cruise yari mu video ari muri yego yagaragaye nziza cyane indirimbo nakunze indirimbo yindi ya Knowless nakunze indirimbo yitwa ngo sinzakwibagirwa iriya ndirimbo irakomeye cyane nawe yatubwiye ko ifite byinshi isobanuye kuri we